Iki ni cyo cya kabiri cya Kissing Booth, aho igice cya mbere cyarangiye Evans avuye guherekeza umukunzi we Noah ku kibuga cy'indege. Aho urukundo rwa bombi rwabaye inkuru z'amagatotsi kubera gukundana umwe ari kure y'undi. Evans kubera gutakaza icyizere kuri Noah kubera umukobwa Chloe bahoranaga, byatumye nawe asanga yari amaze gukunda umusore biganaga Marco. Ubwo Noah yari yarabonye ishuri Boston, Evans nawe yakomeje muri high school hamwe nari, ariko nabo bari bageze mu gihe cyo kuba bakora application letter basaba kaminuza. Aba bombi n'ubundi kubera bakuze ari inshuti magara, bari barapanze kuzajya kwiga ku kigo kimwe kuri University ya Berkeley, kuko itegeko ryabo rya 19 ryavugaga ko aho inshuti yawe izajya kwiga nawe ariho ugomba kujya. Evans na Noah baje kuvugana, maze Noah amusaba ko yashaka kuburyo asaba kimwe mu bigo biba muri Boston, kuko yumvaga bibaye byiza bakiga hamwe aho umwe azajya abasha kubona undi. Evans byamubera ihurizo, kuko we nari bari baramaze gusaba muri Berkeley kandi bagomba kujyana uko byagenda kose. Noah yaje kohereza impano Evans ya tike y'indege ngo azamusure muri Boston. Byari ibyishimo ko yahise amwemerera ko agomba gusaba ishuri rya Harvard. Kubera bavuganaga kuri Skype, inshuti za Noah zaje kumureba ngo bajye muri tizi, ariko nyuma haza kuza umukobwa ndetse Evans yakomeje kumwibazaho cyane, yumvagiza amatsiko yo kumumenya n'umubano afitanye n'umukunzi we kuko yinjiye yabonye bidasanzwe. Ku ishuri Evans yaje kumenyana n'umusore witwa Marco, ubwo ariko yaje kwiteza abanyeshuri ari gutaka uyu musore nyuma yo kubona ifoto ye ari muri gym. Yari umusore abakobwa benshi bemeraga mu kigo, ariko ibi byatumye bamenyana. Yari umusore nanone uzi kuririmba cyane, mu bitaramo byinshi byo mu kigo ntiyaburaga. Evans ibintu byo kwiga muri Boston yabonye ko bikeneye amafaranga, kandi iwabo papa we atayabona kandi agomba kurihira na musaza we. Kubera umukino we nari bakuze bakina wo kubyina, yaje kumenya kugira amarushanwa kandi bitanga amafaranga menshi. Akenshi kuri icyo cyuma babyiniragaho bakundaga kuza ari aba mbere, ariko bakabikora nko kwishimisha. Evans yaje gusaba ari ko yamufasha agashaka amafaranga y'ishuri bakajya mu marushanwa. Ubwo batangiye imyitozo, ibi byatumye yirirwa muri ibi akibagirwa zimwe muri gahunda afitanye n'umukunzi we Rico, ndetse bibaza no kubipfa cyane, ambwira ko inshuti ya Evans birirwana ari ubitera. Evans yaje kugera muri Boston kureba umukunzi we, barya ubuzima dore ko nta hantu atamutembereje. Byari ibyishimo, gusa ariko Evans yari afite amatsiko yo guhura na Chloe, umukobwa yabonye yirirwana na Noah. Baje guhura na ubwo yari agiye gusangira inshuti za Noah, yabonye ari umukobwa usabana ariko yumva ntanyuzwe neza ko nta kintu kiri hagati yabo. Agiye gutaha arimo azinga ibintu, yabonye iherena munsi y'igitanda, yumvise agize ubwoba kuko na telefone ya Noah yajeho ubutumwa aburana ubwa Chloe. Amaze gusoma mesaje zose yumvise uko byagenda kose hari ikijya mbere hagati yabo, yafashe ibye aragenda nta kintu avuganye na Noah. Nyuma ya Noah yakomeje kumusobanurira amubwira ko Chloe ari inshuti ye bisanzwe, gusa nta kindi kibiri inyuma. Evans byamunaniye kubyakira ariko nta kundi ari kubigenza. Lee ari kwitozanya na Evans yaje kuvunika, biba ikibazo ko igihe cy'amarushanwa cyari cyegereje. Lee we yabibonye nk'amahirwe kuko byari bigiye gutuma abona uko azajya abonera umwanya umukunzi we Rico. Lee yagiriye inama Evans ko agiye kuvugisha Marco akamufasha kuko abizi kumurusha. Uyu Marco ntiyatinze kubyumva nubwo basaga nk'abatumvikana. Lee nawe yaje gusaba imbabazi umukunzi we imbere y'abanyeshuri, maze barongera basubirana. Evans nyuma yaje kumenya ko ibi byose yivunishaga kugira ngo akorane na Marco. Gusa nyuma hagati y'aba bombi Marco na Evans byatangiye kuba byiza, dore ko Evans na Noah ibyabo byatangiye kuzamo agatotsi cyane kubera byinshi Evans atagendaga asobanukirwa kubera Noah n'umwanya wo kubiganiraho kaba ikibazo. Evans yaje kurakarira cyane Noah, gusa Noah nawe ntiyari azi ibijya mbere kuko Evans ntiyamubwiraga icyamubabaje ngo byibura nawe yisobanure. Evans na Marco bakomeje imyitozo, bagenda biga udukoryo twinshi tuzatuma baryohereza abajaji.
Mariko yakomeje kwiyegereza Evans bava gukora repetition akamutwara ahantu ngo baganire kuko byinshi byari bimaze kumunanira kubera gutekereza cyane Noah n'uburakari yaramufitiye. Ibyabo byatangiye kujya hanze ndetse mu kigo benshi babona ko aba bombi basigaye bakundana. Evans ari kureba amafoto ya Noah kuri Instagram. Yaje kubona ifoto ya Chloe yambaye rya Helena yatoye mu cyumba cya Noah. Kwihangana byaramunaniye ararira ko yabonye ko Noah ahora mubeshya ahubwo akundana na Chloe. Ubwahise yivumbura n'umubano we na Noah arahuhagarika ntiyongera kumuhamagara. Ubwo kwitegura amarushanwa byarakomeje. Michael na Evans bajya kwitoza ariko Evans ntabwo yabaga ameze neza kubera gutekereza cyane Noah n'agahinda yamuteye. Mariko yatangiye kumuhumuriza amwereka uburyo ayo marushanwa amufitiye akamaro agomba kwibagirwa ibyo byose. Ri yaje kumenya ko Evans ashaka kujya kwiga muri Boston kandi ntabyo yamubwiye. Ibi nawe byaramurakaje cyane. Umunsi waregereje w'amarushanwa ndetse umunsi ubanziriza umunsi nyirizina niwe yahamagaye Evans amwifuriza amahirwe masa amubwira ko nubwo atazaboneka ngo hamubere ariko amubwira ko umunsi uzakurikira amarushanwa azaza mu rugo bakabonana kuko yari abizi ko hari byinshi bitagenda neza hagati yabo kandi byaba byiza biganiriye amaso ku maso. Umunsi w'amarushanwa warageze. Evans na Marco bari bafite ubwoba bitewe n'ukuntu abandi bari barimo kubikora neza cyane. Aho Noah yarahabonetse ariko asaba ko bareka kubibwira Evans kuko yari siri please. Ubwo Evans na Marco bagezweho ndetse baratsinda kubera ukuntu bagaragaje imbyino nziza. Noah yari yafannye cyane gusa basoje kubyina n'uburyo bari bafatanye byarangiye basomanye imbere y'abantu bose. Noah aratungurwa. Evans yaje kubona ko Noah yari ari aho nyuma yo gukubitana amaso. Noah niko guhaguruka arasohoka n'umujinya mwinshi. Evans yamusohotse inyuma ariko byose byabaye iby'ubusa. Mariko we yari yishimye kubera kuko yari amaze kwiyumvamo ko akunda Evans ariko akomeza kubona ko umutima we uri kuri Noah. Noah yari yazanye n'inshuti ye Chloe ngo ayereke umuryango. Bari gusangira nk'umuryango dore ko bari batumiye no kwa Evans ndetse na Rico umukunzi wari ubwo ibihe ntibyagenze neza kuko ari byarangiye ashwanye na Rico kubera nanone Evans ndetse kubera Noah yari yabonye Evans ibyo yakoze mu marushanwa byatumye yumva nta kintu yazongera kuvugana na Evans. Gusa Evans yaje guhereza ihene na Chloe asa nk'uwerekana ko ibiri hagati yabo yabimenye. Bombi baratunguwe. Noah atangiye kumenya byinshi byabaye byihishe mu gutuma ari kugenda atandukana n'umukunzi we. Evans yatangiye gushaka uburyo ari yakongera gusubirana na Rico ndetse abigeraho mu kiro cya Kissing Booth. Noah yabonye ntacyo yakora kuko yumvaga nawe afite amakosa kubera Helena ryateje ibibazo byose. Mu gihe Noah uwo munsi yari gusubira muri Boston yakomeje kwibaza ukuntu asubiyeyo atamenanye neza na Evans. Nubwo nawe yakoze ikosa ryo gusomana n'undi musore ariko urukundo yaramufitiye yumvaga ari bumubabarire. Bari ku kibuga cy'indege Chloe yamugiriye inama ko niba amukunda koko agenda akamushaka agasubiza ibintu ku murongo. Evans nawe aho yari ari yabonye ko akwiye kujya gushaka Noah byiriwe akamusaba imbabazi kuko niwe muntu yari akeneye kandi adashaka guhomba. Aba bombi barongeye barabonana babwirana ukuri kose. Niwe yamubwiye ko Chloe babaye inshuti kubera ishuri ubwo yamumenyerezaga ikigo. Nta kintu yakoranye nawe cyo kumuca inyuma. Basabanye imbabazi ndetse Noah abasubitse kugenda abanza kwitabira ikirori cyo gusoza amashuri yari murumuna we na Evans umukunzi we. Iri yaje kuza kwemererwa kwiga muri kaminuza ya Berkeley. Evans we yabasize mu rujijo kandi yari yemerewe n'ibigo bibiri byombi. Gusa ibyo barabiretse bashaka kuko bajya kwishimira insinzi yabo. Reka tuzabane no mu gice cya gatatu cy'iyi nkuru.